Ubwoko bw'Imana nongeye kubaha ikaze muri ibi byigisho tumazemo iminsi. Uyu munsi tugeze ku munsi wa gatanu cyangwa tugeze ku cyiciro cya gatanu turi kwiga ijambo ry'Imana muri ubu buryo bwa live, aho tubaze ijambo ry'Imana icyo ryavuze ku gitabo cya Matayo 24. Dushimiye Imana yuko yaturinze mu byatambutse, yarandinze, yarabarinze, yarinze network. Ikoranabuhanga dukoresha mu minsi ya mbere murabizi ko byagiye bitugora, ibyigisho bimwe bikavaho, ibindi link twatanze ntibihure neza bitewe na technology twagendaga dukoresha, ariko sofa turashima Imana yuko ubu ngubu bimeze neza. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Murabizi ko tugitanya n'amashusho atari ameze neza, ariko ntekereza ko ubu ngubu uko bigenda birushaho kuba byiza. Imana byose ibihererwe icyubahiro. Tugeze ku munsi wa gatanu rero, aho turi kwiga igitabo cya Matayo 24. Mbere yuko tureba icyo umwuka w'ubuhanuzi avuga ku bibanziriza ikizira cy'umurimbuzi, munyemere dufatanyije twicishe bugufi duhe Imana icyubahiro maze dusenge. Kadusenge Imana. Mana yacu, Mana dukunda, turagushimiye cyane, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Dushimiye yuko uduha amahirwe yo kutumbura ijambo ryawe. Turagusabye tukwinginga ngo uvuga natwe muri ryo. Tugiye kugenzura ijambo ryawe nanone. Turakwinginze kugira ngo Mana ujyane natwe mu ijambo ryawe. Mwuka wera atuyobore, twigishe, kandi uduhe gufata icyemezo gikomeye ubona tugomba gufata mu gihe nk'iki. Turifuza kuzaba nawe mu bwami bwo mu ijuru. Twizeye ko ubwo tubyifuza wowe ubishaka cyane kuko tubishaka. Niyo mpamvu ibyiringiro byacu tubishyize mu biganza byawe. Ubwo ibyo dushaka bihwanye n'ibyo twifuza bihwanye n'ibyo ushaka, turakwinginze kugira ngo uduhe kugira icyizere. Dusaba Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Amen. Ndi kubona chat disconnected, ntabwo nzi impamvu. Ntabwo ndi kubona ama message, ariko nizinatikanya yuko mukurikiye kandi zinatikanya yuko murumva. Live chat. Okay, anyway, ntacyo bya chat reka tubyihorere kubera ko n'ubundi biramfasha gusa kureba ama message iyo muri gusubiza, bituma mbona yuko turi hamwe. Ariko ndi kubona ari technology itameze neza, kuko network yo ndabona imeze neza. Tugiye kuganira rero ku kizira cy'umurimbuzi, ku byabanjirije ikizira cy'umurimbuzi, ariko turifashisha umwuka w'ubuhanuzi. Turabyibuka mu Matayo 24, abigishwa ubwo babazaga Yesu baramubaje bati, bamaje ibibazo bibiri. Mu Matayo 24, reke tuhasome ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo igice cya 24. Babajije Yesu ibibazo bibiri, ariko Yesu agiye kubasubiza abasubiriza rimwe. Ni ukuvuga ngo igisubizo Yesu yatanze ntabwo cyarangiriye mu mwaka 70, ahubwo cyaganishaga no ku kindi kibazo bari bamubashije. Baramubashije ku murongo wa gatatu batice ku musozi wa Elayono. Umusozi wa Elayono cyangwa se umusozi wari uhinzeho ibiti by'imyelayo. Yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa be baza aho ari biherereye baramubaza bati, tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimeruka y'isi ni ikihe? Ni ukuvuga ngo Yesu bamubashije ikibazo cyo kurimbuka kwa Yerusalemu gihurijwe hamwe n'ikibazo cyo kurimbuka cyo kuza cy'imperuka y'isi. Yesu agiye kubisubiza yabasubije hamwe. Yesu yabasubije hamwe abasubiza igisubizo cyarebaga mu mwaka 70, ariko kandi iki gisubizo cyarakomezaga kikazajya no kuri kino gihe cy'iminsi y'imperuka. Ubwo nge namwe twizadatikanya yuko Yesu ari kugaruka. Mu cyigisho cyatambutse ku cyigisho twasoje ejo hashize, ku batara kuri cyigisho cya gatatu n'icya kane, nabashishikariza kugikurikira kubera ko iki cyigisho giye kuza gishimangira ibyo byigisho bibiri twavuzeho. Muri ibyo byigisho byatambutse twabonye ibaza kurimbuka kwa Yerusalemu, twabonyemo inzara, tubonye ibyorezo, abantu b'ibinyoma, abita ba Kristo, imitingito, intambara n'impuha z'intambara. Kandi twabonye ko umugambi wa Satani muri ibi ariko Satani agomba gushoka byose agahagurukiza abantu b'Imana akabashinja ko ari ba nyirabayazana w'ibyo bintu byose bizaba byabaye.
kubw'ibyo rero abantu b'Imana bazajyanwa imbere y'abami, abategetsi, bazajyanwa mu nkiko, bazajyanwa imbere y'abacamanza kugira ngo batange ubuhamya bwo kwizera kwabo. Twabonye neza ko tudakwiriye gutera ubwoba, ntabwo dukwiriye kubabara, ntabwo dukwiriye guhangayikishwa no kuvuga ngo ariko ndi kubona ibi bintu bizaneza akaga, ahubwo dukwiriye kubishimira Imana, tukavuga tuti Imana niyo ibishimye, ubwo Imana ibishimye izampa n'amagambo yo kugenza gute, n'amagambo yo kuvuga. Kandi twabonye ko bitewe n'ako karengane ubwoko bw'Imana buzajyanwamo, urukundo rwa benshi ruzagenza gute, urukundo rwa benshi ruzakonje. Ayo magambo twarabonye. Twabonye ko ababyeyi bazagambanira abana babo, abana bagambanira ababyeyi babo. Twabonye ko abantu benshi b'inyuma bagomba guhagurukira hagati mu Bisirayeli, kubw'ibyo abantu b'Imana bari bakeneye gushikama mu kwizera kwabo kugira ngo batabeshwe ibimenyetso. Ibi twarabyize neza cyane, tubona yuko mu irimbuka rya Yerusalemu kugeza ingabo za Titusi ziri ku rusengero, iteka hari abantu bagikomeza kwigisha abantu amahoro, bagikomeza kwizeza abantu uburinzi bw'Imana kandi bwari bwamaze kubavaho. Ubwo butumwa bw'inyuma twarabonye, kandi twabonye yuko no minsi imeruka ngo buzongera kwigishwa mbere yuko ikizira cy'umurimbuzi kibaho. Ntegeza yuko turi hafi cyane aho ngaho. Ikizira cy'umurimbuzi rero mu cyigisho cyakurikiye, mu cyigisho cya 4 twabonye icyari cyo. Twabonye ko n'abasirikare b'Abaroma bageze ku rusengero rwa Yerusalemu inyuma y'umurwa kuri metero 200 inyuma y'umudugudu cyangwa se inyuma y'inkike z'umudugudu, barapfukamye baramya igishushanyo cyari kiri ku mabendera yabo. Niko twabonye twarebye n'icyo gishushanyo. Icyo gishushanyo cyari ikizu kireba iburyo, hejuru yacyo hari igishushanyo cy'izuba. Mu yandi magambo, basenze izuba nk'uko n'Abisirayeli ba mbere bajya kurimbuka. No mu gihe cya mbere abantu babanje gusenga iki? Babanje gusenga izuba. Nyuma yaho kandi twabonye ko ubwoko bw'Imana bwari buri muri Yerusalemu bumaze kubona icyo kimenyetso cyiswe ikizira gihagaze ahera. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ko bahise bava muri Yerusalemu barahunga. Bagenza gute? Barahunga, baragenda. Nta muntu n'umwe mu Kristo wigeze apfira mu rusengero cyangwa se mu murwa. Niko twari tubonye. Twabonye ko nta kimwe Imana izigera ihanana inkozi z'ibibi n'abakiranutsi. Muri icyo gico rero tujye kwigira aho ibyo bintu byose tumaze kwiga bihuriye n'iminsi imeruka iyo dusoheyemo uyu munsi nge namwe. Gusa ibyo Yesu yahanuye tugiye kubyiga noneho twifashishije cyane umwuka w'ubuhanuzi, kubera ko Yesu ntabwo yavugaga agendere kuri Yerusalemu y'ibizabaho muri kiriya gihe cye, ahubwo yavugaga agendere Yerusalemu uko ibyo muri Yerusalemu byasohoye mu mwaka wa 70, ariko kandi yavugaga ibitureba nge namwe ari nabyo bigiye kuzaho muri kino gihe. Muranyemerera mu byiciro byatambutse twifashe Bibiliya cyane, twifasha n'abanyamateka nka Tacitus na Josephus, ariko ubu ngubu tugiye kwifashisha umwuka w'ubuhanuzi cyane kugira ngo udusobanurire ku bibanziriza ikizira cy'umurimbuzi muri kino gihe cyacu, twifashishije umwuka w'ubuhanuzi. Muri hangana ndi kubona chat room ntazi ikintu yabaye, ariko ndabizi neza yuko mukurikiye kandi ijambo ry'Imana n'ubundi riri bukomeze kuturyohera. Ikintu cya mbere twabonye muri Matayo 24 tusomye ndere ku murongo wa 5 haranditse ngo ikimenyetso cya mbere kizabanza ikiza cy'umurimbuzi nuko hazaza abahanuzi benshi, abantu benshi bazaza biyita izina rya Kristo. Twarabonye ibyisho byatambutse, ntabwo tugiye kubisubiramo, ahubwo tugiye kwifasha umwuka w'ubuhanuzi kugira ngo turebe aho bijya guhurira cyangwa se aho bihuriye n'ibihenge namwe turimo cyangwa se dusohoyemo uyu munsi. Wifuzwe byose cy'ijana 69 n'uri kivuga ku musozi wa Elayono, page 428 paragraphe ya 3. Muzihangana kuko rimwe na rimwe amapaje ntabwo bihura, murabizi dufite version nyinshi z'ibitabo. Iyi version ni ya online, abantu mushobora kujya kuri app y'ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi, muraza kubona niyo nifashishije. Haranditse ngo abantu b'ibinyoma baradutse koko, bayobya abantu kandi bajyana abantu benshi mu butayu. Abapfumu b'abanyabugenge bavuga ko bafite imbaraga idasanzwe, maze abantu benshi barabakurikira, bajyana nabo mu misozi. Icyakora ubwo buhanuzi bwavuzwe bureba n'iminsi imeruka. Ni ukuvuga ngo ubuhanuzi bw'abantu benshi baje biyita ba Kristo ntabwo bwaragiye n'igihe cyo kurimbuka kwa Yerusalemu gusa, ahubwo burebana cyane n'iminsi y'imperuka. Icyo kimenyetso kireba no kugaruka kwa Kristo. No muri iki gihe abita Kristo hamwe n'abahanuzi b'ibinyoma berekana ibimenyetso n'ibitangaza kugira ngo bashuke abayoboke ba Kristo. Ese uyu munsi birahari cyangwa ntabihari? Hari abantu batagishaka kuyoboka ijambo ry'Imana, ahubwo basigaye bumva barakuruwe n'ibimenyetso n'ibitangaza kuruta kuyoboka icyo ibyanditswe byera byavuze
kuruta gufata umwanya munini mu ijambo ry'Imana ahubwo bagashishikarizwa ibitangaza. Ntekereza yuko uyu munsi tubayemo cyane kuruta uko byari bimeze muri kiriya gihe cyo kurimbuka kwa Yerusalemu. Mbese ntabwo tujya twumva avuga bati dore ari mu butayu, birahari cyangwa ntabihari? Mu Rwanda ndabizi ko ibyigisho biri gukurikirwa n'abantu benshi cyane bari hirya no hino ku isi, ariko ubwo twese tuvuga ikinyarwanda, ndabizi hari n'abavuga ikirundi, hari n'abari muri Kongo ariko bavuga ikinyarwanda, ariko ubwo twese duhurira kuri icyo kirimi twise ikinyarwanda, reka turebere ibintu mu Rwanda. Reka turebe mu Rwanda hari ahantu hitwa mu butayu. Hari ubutayu bwo kwa Masasu, hari ubutayu bwo kwa Rwandamura, hari ubutayu bw'ahandi hantu henshi, hari ubutayu buri ahantu henshi. Abantu bavuga ati dore Kristo ari mu butayu. Nujya gusengera mu butayu bwo kwa runaka, nujya mu butayu bwo kwa Masasu, nujya mu butayu bwo kwa Rwandamura, yavanye amazi muri Israel ndetse avanayo n'ubutaka yubaka igikuta n'ibindi. Wenda mujya mukurikira murabyumva. None hano batubashije mukabantu bati ntago mujya mwumva abantu bavuga bati dore Kristo ari mu butayu. Nta bantu mujya mufata ubwire bati nujya gusengera ibunaka uzasubizwa. Umva kimwe mu bigomba kubanza ikiza cy'umurimbuzi kandi bijyanye n'ibyo Kristo yahanuye birimo biradusoreraho muri uyu munsi. Mbese ni hari benshi bagiye mu butayu biteze gusangayo Kristo? Mbese abantu benshi muri iki gihe ntibateranira hamwe bakavuga ko bashikirana n'imyuka y'abapfuye? Ibi ntabihari cyangwa birahari? Mbese ntibabwirwa abantu bati dore mu byumba by'ubwiherero niko abasenga imyuka y'abazimu babeshya? Amagambo yanditse mu mwuka w'ubuhanuzi. Ibi bintu birahari cyangwa ntabihari? Ibintu birahari ndetse cyane. Ibintu birahari kandi bimaze gutwara abantu benshi mu bitwa ko ari abayoboke ba Kristo. Mu Rwanda ejo nabahaye urugero rw'umuntu musanze nabonye wita Imana, wita Kristo, ariko no ku isi hari abandi bantu mushobora gukora ubushakashatsi kuri uyu muntu witwa David Koresh, uvuga ko ari Mesiya, avuga ko adakora icyaha, na Jim Jones nawe amaze kwigarura imitima y'abantu benshi cyane, yavugaga yuko nawe ari Kristo, yavugaga ko ari we Mana iri ku isi. Ikindi kintu cya kabiri twabonye muri Bibiliya mu ijambo ry'Imana mukomeje gusoma ku wa 5, wa 6, wa 7 kugeza ku wa 8 wa Matayo 24, tubonamo intambara, ibyorezo, inzara, n'imitingito cyangwa se n'ibishyitsi. Ibyo ntekereza yuko niyo tutasoma amagambo menshi tuzi ibya Katarina, tuzi ibya tsunami, Ebola, Zika, Corona iyi turimo uyu munsi, ndetse Corona bari kuvuga ko hari kuza version ya kabiri. Ibi byose ni ibintu ijambo ry'Imana ryatubwiye byagombaga gusohora kandi n'uyu munsi tubirimo. Kandi ijambo ry'Imana kuba byaravuze yuko ikiza cy'umurimbuzi kizaza, ntabwo kizabanza kuza hatabanje gusohora ibintu byose byagenje gute byakibanjije. Nicyo umwuka w'ubuhanuzi avuga ku by'inzara, intambara, ibyorezo n'imitingito. Mu gitabo cyitwa Maranatha page na 74, aya magambo yanditswe no mu gitabo cyitwa Ibyaduka byo minsi y'imperuka ni ingingo 54, kuko hari abadashobora kubona icyo gitabo mu cyongereza cya Maranatha, ariko Ibyaduka byo minsi y'imperuka muragifite. Ingingo 54 yanditsemo intambara zizaca ibintu mu ipica iheruka y'amateka y'isi. Uyu munsi intambara zirahari cyangwa ntazihari? Nihe hatari intambara ku isi? Nuhe mugabane utarimo intambara ku isi? Nihe hatari ugushyamirana ku isi? Nihe hatari civil war? Nihe hatari imyigaragambyo ku isi? Ibyorezo, ibyago bikomeye n'inzara bizahindura isi umwirare. Amazi y'umuhengeri azateza imyuzure, umuriro n'amazi bizihuriza hamwe mu gutsemba ubutunzi n'ubuzima bw'abantu. Oya, kwa Mutanga namaze gushya inshuro zingahe? Ku mashyirahamwe yamaze gushya inshuro zingahe? Ni gutanga ingero zifatika ziri simple kugira ngo twe kuvuga ibyo muri Amerika, twe kuvuga ibyo Burayi, twe kuvuga ibya Amazone, twe kuvuga ibyo muri Australia, iby'inkongi z'umuriro zo muri Australia. Munyemere gusa juste turebere hafi aho buri muntu wese abasha kureba. Nubwo ibyo tureba rimwe na rimwe tutabikuramo icyigisho cy'ubuhanuzi, ariko ndifuza ko dukoresha Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi kugira ngo tumenye ibibanziza ikizira cy'umurimbuzi. Bityo kuko byose byari byarahanuwe nk'ibigomba gutegura abantu b'Imana kugira ngo batangire bagire imyiteguro. Ariko ikibabaje, abantu bashaka kuzagira imyiteguro ariko ikiza cy'umurimbuzi cyahagaze ahera. Kandi kimara guhagara ahera, bishobora kuzabera bamwe, niba atari na benshi, ibyo bazabwirwa ngo mwaratinze cyane. Umuriro n'amazi bizihuriza hamwe mu gutsembaho ubutunzi n'ubuzima bw'abantu. Ibi ngibi ntekereza ko bihari cyane. Imvura irimo iragwa iri gutwara abantu bangana iki? Inkangu ziri mu mihanda ya za Kibuye n'ahandi imaze gutwara abantu bangana iki? Nta modoka mumaze kubona zimaze kwica abantu bitewe nuko amazi agatwara abantu. Muri Kongo bite by'abantu bari muri Kongo, jo narebaga muri Kongo y'Amajyepfo ukuntu imvura yaje ikica abantu benshi cyane.
tugomba kwitegura kwinjira mu mazu Kristo yateguriye abamukunda. Ayo mazu dukeneye kuyitegura. Umwiteguro ntabwo tuzawugira icyo gihe cyageze, ahubwo umwiteguro dukeneye kuwugira ryari? Uyu munsi, mbere y'uko tuzabwirwa ngo mwaragutinze kwitegura cyane. Intambara ikomeye, icyiciro cya 36, paje 414 na paje 415. Nk'uko umutwe w'icyigisho uvuga ko ari umwuka w'ubuhanuzi n'ibibanziriza ikiza cy'umurimbuzi, muraza kwihangana abantu badakunda umwuka w'ubuhanuzi. Ndavuga ngo muri hangana kuko ntabwo twagira, hari abatawukunda ariko hari n'abawukunda. Abawukunda barahiriwe kuko muraza kubona ibintu byinshi. Abatawukunda namwe muri hangana kuko tumaze iminsi twiga Bibiliya gusa tudakoresha umwuka w'ubuhanuzi. Ariko so umwuka w'ubuhanuzi urwanya Bibiliya, ahubwo tugiye kureba ukuntu byuzuzanya, tugiye kureba ukuntu bifite harmoni iryoshye cyane. Intambara ikomeye, chapitre 36, paje 414 na paje 415 handitsemo. Igihe yereka abana b'abantu nk'umuvuzi ukomeye ushobora kubakiza indwara zabo zose. Azateza indwara n'ibyorezo kugeza aho imidugudu n'ibirero bizasigara amatongo n'ibidaturwa. N'amagingo ayo ari ku murimo we. Satani arateza impanuka n'ibyorezo ku nyanja no ku butaka, umuriro wa kirimbuzi, umuraba ukaze, imyuzure, inkuba, imiyaga y'ishweri ku burepfo na ruguru, ibishyitsi hirya no hino, kandi mu buryo bwinshi imbaraga ze ziri ku murimo. Bari kutubwira ko ari Imana ibiteze cyangwa ari Satani. Ni Satani uzabiteza, ariko agomba no kuzagaruka akagaragaza yuko ari we uhindutse umukiza w'abantu, akagaragaza ko ari ugiye gutanga igisubizo kuri icyo kibazo. Harakomeje mu ntambara ikomeye handikamo, yararika umwero w'ubutaka maze inzara n'ubwihebe bigakurikiraho. Ahumanya umwuka mu kirere maze abantu ibihumbi byinshi bakarimbuka. Guhumanya umwuka mu kirere murabyumva ni cyitwa climate change, ihindagurika ry'ibihe cyangwa ihindagurika ry'ikirere. Ibyo byago bizarushaho kwaduka ku isi, kandi ari nako birimbura. Kurimbuka kuzaba ku bantu no ku nyamaswa. Inyamaswa, mwabonye inyamaswa baze muri Amazoni zapfuye zangana gute? Inyamaswa zirutse gupfa muri Australia, bavuga ko haherutse gupfa inyamaswa zirenga miliyoni. Abantu bamaze kwicwa n'inkongi z'umuriro bangana gute? Ejo bundi abakurikira muri Amerika, n'abari muri Amerika mu kuri iki cyigisho, murabizi neza ukuntu umuriro watwitse uburengerazuba bwa Amerika, ugaruka gutya kugeza ubwo agarukiye ku nzu ya Ellen White. Mwarabikurikiye. Muri Matayo 24 twabonye ko nyuma y'izi ntambara n'indwara n'ibyorezo, Satani azafata ibintu byose agahita abishyira ku bantu b'Imana, kumvisha isi yose yuko ari twebwe duteje isi ikibazo, bityo tugahura n'akarengane, tukagambanirwa, tukagirwa nabi, tukajyanwa imbere y'abacamanza. Ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo duhumure. Amen. Kubera iki? Nitujyanwa imbere y'abacamanza, nitujyanwa imbere y'abakomeye, Imana izabifunguye andi mahirwe, izabifunguye andi marembo kugira ngo tujye kubwiriza ubutumwa bwiza. Haleluya. Intambara ikomeye, paje 115. Kandi uwo mushukanyi ruharwa azumvisha abantu ko abakorera Imana ari bateje ibyo byago. Itsinda ry'abarakaje ijuru rizashinja abo bahize amategeko y'Imana ko ari bo nkomoko y'ibyo byago byose, bahore babahindura abagome. N'uyu munsi, nubwo tutarajya muri kino gihe cyacu, kuko mu byigisho biri imbere, si cyumweru gitaha nibwo tuzatangira gusanisha n'ibiriho uyu munsi mu buryo nyirizina. Navuga ngo tubirasa ku ntego cyane, nk'uko dukeneye no kuva mu mateka tukaza no mu gihe cyacu turimo, nk'uko ibyigisho bivuga. Ariko tuzareba ukuntu muri kino gihe abahagaze mu murongo w'ukuri ari bo barimo baragaragazwa nk'aho ari bateje isi ikibazo, ari bateje itorero ikibazo. Kandi icyo akora ahubwo ari bo bahagaze mu murongo w'ukuri, ari bo bakunze itorero, ari nabo bakunze umurimo w'Imana. Niba ariko navuga mu mirebere yanjye nk'umuntu, itsinda ry'abarakajuru rizashinja abo barize amategeko y'Imana ko ari bo nkomoko y'ibyo byago byose, bahore babahindura abagome. Noneho namara kubahindura abagome, nakizakurikira ni ukubafata bakabajyana imbere y'abategetsi n'abacamanza. Ariko Imana izabikora kugira ngo batange ubuhamya bwabo. Ayo magambo twayasomye muri Bibiliya, mu gitabo cya Matayo ndetse no muri Luka. Ni kino n'umwuka w'ubuhanuzi avuga kuri iyo ngingo yo kuba abantu b'Imana bazarenganywa bagafatwa bakajyanwa mu nkiko. Ni iki umwuka w'ubuhanuzi abivuga? Igitabo cy'Ibihano by'Itorero volume ya 6, paje 128 na paje 29. Tuzahagara imbere y'abategetsi kugira ngo dusobanure impamvu ki dushikamye ku mategeko y'Imana, kugira ngo dusobanure impamvu z'ukwizera kwacu. Kandi abasore bakwiriye gusobanukirwa neza ibi bintu. Bantu b'Imana, murumva ko dukeneye gusobanukirwa impamvu zigomba kuzatuma duhagara imbere y'abacamanza. Ntabwo tugomba kuba dufite ubusobanuro icyo gihe, ahubwo muri kino gihe dukeneye kubisobanukirwa kugira ngo icyo gihe tujyanwe imbere y'abacamanza. Nubwo ijambo ry'Imana ryatuye umwuka wera azatwibutsa ibyo twabanje kumenya mbere y'uko icyo gihe kigenza gute. Mbere y'uko icyo gihe
kigera. Mu gitabo cyitwa Fundamentals of Christian Belief of Christian Education, page 217, haranditse ngo benshi bazahagara mu nkiko kugira ngo bisobanure, abandi bazahagara imbere y'abami ndetse n'imbere y'abanyabwenge bo mu isi kugira ngo basobanure ukwizera kwabo. Abantu basobanukiwe ibyanditswe byera mu buryo bw'amajyejuru gusa ntabwo bazashobora gusobanura impamvu z'ukwizera kwabo. Amagambo arabivuze neza. Benshi bazahagara mu nkiko kugira ngo bisobanure, abandi bazahagara imbere y'abami ndetse n'imbere y'abanyabwenge bo mu isi. Kababwira mu mabwiriza benshi ushobora kuba nzi, yaba ari abari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda, abakora umurimo w'Imana bawukunze, nta babwiriza nzi bize amategeko, ntabo nzi pe. Harimo abize, harimo abanyuze mu ishuri, harimo abataranyuze mu ishuri, ariko bakaba barigiye mu ishuri rya Kristo. Gusa tubwiwe ko tuzahagara imbere y'abanyabwenge bo mu isi, niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Nk'ubu ejo bundi hari ikiganiro cyatambutse, abenshi mwaragikurikiye, cyaraherekeranyije cyane kuri WhatsApp n'ahandi. Abanyamategeko, abapasitori, abantu bize teoloji, batumiye umunyamategeko nawe baganira ku by'amategeko ya leta. Ibi bintu byanyeretse indi shusho. Byanyeretse indi shusho kuko byanyeretse ukuntu abantu b'Imana koko bazajyanwa imbere y'abategetsi n'imbere y'abacamanza, bazajyanwa imbere y'abanyabwenge bo mu isi. Ariko Imana ishimwe, Imana ngo izaduha icyo kuvuga. Imana izadufungurira uburyo bwo kugira ngo duhagarare mu kuri kwayo, kandi ntabwo tuzabura ikintu cyo kuvuga, cyane yuko tutazavuga ku bwacu, ahubwo tuzavuga ibyo tuzabwirwa n'Imana muri icyo gihe. Ntabwo amategeko ahari ari amategeko abuza abantu gutanga igitekerezo, kubwiriza nk'uko ndi kubwiriza, cyangwa se yewe no gukoresha ibitangazamakuru nk'uko wenda muri icyo kiganiro mwumvise bigarukwaho cyane. Oya, ahubwo hari amategeko yandi yerekana yuko umuntu abasha kuvuga no gutanga igitekerezo cye ku bintu apfa kuba abivuze mu murongo muzima. Ayo mategeko nta tegeko namwe rigeze risomwa byerekana ko abantu bagomba kwifashisha ibitangazamakuru, bagomba gutanga igitekerezo ku bintu biriho. Icyakora amategeko yasomwe ni amategeko yo guca intege, ni amategeko yo kwerekana ingaruka, gufungwa, kurenganywa. Nta muntu w'Imana n'umwe wigeze ukangishwa gufungwa, uwagira ubwoba nuko aba atari umuntu w'Imana. Nta muntu w'Imana n'umwe wakangishwa gupfa kubera ko aramutse agize ubwoba atari umuntu w'Imana. Yesu yadusezeraniye iki? Abamukurikira by'ukuri, yadusezeraniye gufungwa, yadusezeraniye kurenganywa, yadusezeraniye gukubitirwa mu masinagogi. Ibyo bintu kubera Yesu yadusezeraniye, umuntu wakurikiye Kristo by'ukuri ntabwo ibyo byamutera ubwoba, ahubwo icyamutera ubwoba ni ukureba ikintu cyatuma atandukana na Kristo, ni ukureba ikintu cyatuma anyuranya n'umudendezo w'umutimanama we, nk'uko byagendekeye Jerome ubwo ambwira ngo ihakane Husi akamwihakana, akikuntu yagambaniye umutimanama we, ariko yasabye amahirwe ya kabiri kandi Imana yarayamuhaye. Bantu b'Imana, ibi bintu byanteye kubona neza aho turi kwinjira, kandi turi hafi, ndetse hafi cyane guhagarara imbere y'abategetsi n'abacamanza. Rero Ellen White yanditse ko muri icyo gihe tuzahagararwa imbere y'abacamanza. Mwuka warasaduye ibyo kuvuga mu gitabo cyitwa Manuscript List, volume ya 8, page 147, yaranditsemo abantu bamaze kwakira Kristo nk'umukiza wabo bwite bazageragezwa muri iyi minsi iheruka. Umwami Yesu azaha abigishwa be ubwenge n'ururimi bizatuma abanzi babo batabasha kubatsinda. Abantu batashoboraga ubwabo mu bwenge bwabo kunesha imitego ya Satani, icyo gihe bazatanga ubuhamya bushikamye mu kwizera kwabo, ku buryo abitwa ko ari abahanga bo mu isi batazigera bashobora kubahakanya ngo babatsinde. Haleluya! Imana izafata ubwenge mvajuru ibushyire mu bwonko bwa muntu, nubwo aba ari umuntu woroheje hanyuma y'abandi, kugeza ubwo abahanga bo mu isi, nubwo bazaba aribo bitwa ko bize amategeko, nubwo bazaba bitwa ko bafite experience mu bijyanye n'amategeko, ntabwo bazigira basha gutsinda umuntu w'Imana. Ni by'ukuri ko abantu b'Imana bazicwa, abandi bafungwe barengane, ariko ntabwo bazicwa cyangwa bafungwe kubera ko batsinzwe, ahubwo bazavuga bati ni gute umuntu nk'uyu w'inkandagira bitabo abashije kuntsinda, abashije gutanga argument zumvikana akabasha kuntsinda. Kuko n'ubundi nta kuntu abantu b'Imana tutasezeraniwe ibyiza mu isi iwacu atari ino, n'ubundi bizasoza bamwe mu bantu b'Imana bafunzwe abandi bicwe. Ariko hano muri aya magambo ndayakunda cyane muri Manuscript List, aravuga ngo abantu b'Imana bazatangwa byashikamye mu kwizera kwabo, ku buryo bitwa ko ari abahanga bo mu isi batazigera bashobora kubahakanya ngo bagenze gute, ngo babatsinde. Amen.
abo bizera batigeze biga amashuri ahambaye bazavuga amagambo akomeye yuzuyemo kurasa ku ntego n'imbaraga yemeza ku buryo abazumva abazabumva bazemeza ko ibyo bavuga ari ukuri. Abantu ibihumbi byinshi bazahindurwa n'ubwo buhamya bwabo. N'ubundi amagambo nakomeza ari muri kiriya gitabo cya Manuscripts. Amen. Murumva yuko abantu ibihumbi byinshi bazahindurwa n'ubwo buhamya, abantu Imana bazatangira mu nkiko. Mbega ukuntu binejeje kubona hari abantu bahagaze muri Kristo, bahagaze mu kuri kw'ijambo ry'Imana, biteguye cyangwa bamaze kwitegura kugeza ubwo bumva ko bahagara mu nkiko ntacyo batwaye. Mbega ukuntu kuba hakoreshwa radio, televiziyo, internet n'ibindi kugira ngo bakange cyangwa bumvishe ko bafungwa. Mbega ukuntu abantu b'Imana mwuka wera amaze gukora ku mitima yabo, bumva ibyo bintu ntacyo batwaye, bafite mwuka wera. Mbega ukuntu bahagaze umurongo mwiza cyane. Muri Matayo 24 twasomye ko akarengane kazatuma habaho kugambanirana. Abantu benshi bazagambanirana, urukundo ruzakonja, ababyeyi bagambanire abana babo, abana bagambanire ababyeyi babo, abantu bazasubira inyuma nk'uko byanditse muri Matayo 24. Kandi ntabwo byanditse muri Matayo 24 gusa, no mu kabuhanuzi barabivuze. Intambara ikomeye paje 426 haranditsemo. Ubwo umugabo uteye ubwoba uzaba wegereje, inteko niyo abantu bavuga ko bizera utaga Marika wa 3, ariko bakaba batarijejwe binyuze mu kumvira ukuri. Bazafa ku kejo maze bifatanye n'abarwanya ubwo butumwa. Ubwo bazifatanya n'abisi kandi bagahuza nabo imigambi, bazabona ibintu kimwe. Muri kino gihe abantu bamwe basigabona ibintu kimwe n'abantu batigeze bizera utaga Marika wa 3. Abantu bonyine bizera utaga Marika wa 3 n'abadventiste umunsi wa 7, wenda navuga n'andi matsinda basohotsemo, abagorozi, abakusi, n'andi matsinda menshi cyane y'abantu bizera isabato. Abantu bose bizera utaga Marika wa 3 ariko batejejwe. Yesu yavuze ngo mu Baheburayo 12:14 tugomba kujya muri toko n'abantu bose amahoro no kwezwa, kuko uteshejwe atazigira abona umwami Imana. Kwezwa ni ikintu cy'ingenzi cyane. Ubwo bazifatanya n'abisi kandi bagahuza imigambi, no bazabona ibintu kimwe, maze ubwo ikigeragezo kizabageraho bazaba biteguye guhitamo ikiboroheye aricyo ruhande rimo benshi. Abantu bafite impano ndetse bazi kuvuga neza, bahoze bishimira ukuri, bazakoresha izo mpano zabo mu gushuka no kuyobya abantu benshi. Bazahinduka abanzi bakomeye babo bizeraga kimwe, ubwo abakomezi bato bazajyanwa mu nkiko gusobanura kwizera kwabo. Urumva ko twasezeranye ko igihe kizajya tukajyanwa mu nkiko. Ubwo abakomezi bato bazajyanwa mu nkiko gusobanura kwizera kwabo. Abo bahakanyi bavuye mu itorero nibo bazaba ari inkoramutima za Satani, zizabarega kandi zikabashinja, zikoresha amagambo y'ibinyoma no kubashyashyariza kugira ngo bateze abayobozi. Ibi bintu nubwo ntawe washinja ngo uyu muntu wenda azanshinja cyangwa uyu muntu azarega runaka, ariko ufite amaso n'ukurikira arimo arareba ukuntu buri muntu ari guhagarara umurongo we neza. Ari ugomba guhagarara umurongo wo gushinja bagenzi be, ubu ngubu arimo arahagaramo neza. Ibihamya arimo arabikusanya neza, amategeko arimo arayahuza neza. Oya, no gukurikirana ijambo ku ijambo ry'umuntu abona yishyizemo, arimo arabikurikirana neza. Ariko kandi n'umuntu Imana irimo atunganya kugira ngo azajye gutanga ubuhamya neza, nawe Imana irimo amutunganya neza. Imana yabwo icyubahiro kubera ukuntu uyu ubwayo irimo irashyira abantu bose mu murongo bagomba guhagararamo neza. Buri muntu wese ubu ngubu arimo arahagarara mu murongo agomba guhagararamo neza cyane. Tukaba tumaze kubona bitewe na kano karengane, abantu benshi bazava mu byizerwa, urukundo rwa benshi ruzakonja, bityo abantu batangire bagambanirana. Ibyandika byo minsi imeruka ingingo ya 541, kandi amagambo yanditse mu gitabo cyitwa Maranatha paje 97 haranditsemo inshuti zizatwihakana kandi zitugambanire. Mbega ukuntu ari ababwiriza basigaye bagambanira bagenzi babo, abapasitori bakagambanira ababwiriza bakagambanira abapasitori bagase mu kuri. Birahari cyane, birahari cyane. Ababyeyi bacu bamaze gushuka n'umwanzi, bazigira ko kuturwanya ari gukorera Imana. Bazahuriza hamwe umuhati wabo ngo badushyire mu ngorane, biringiye ko babona ko twihakanye kwizera kwacu. Ariko umutekano wacu tuzawuheshwa no gushyira ikiganza mu cya Kristo mu gihe tuzaba tugeze mu icuraburindi n'akaga. Amen. Mbega amagambo anejeje. Ababyeyi bamwe bazagambanira abana babo, bavuge bati twiteguye yuko bava mu byizerwa, turabizi neza yuko nibarenganywa, nibafungwa, nibagirwa nabi bari buhite bihakana ibyo bintu bakabivamo. Ariko nkuko nabibabwiye ngo ubu buri muntu wese arimo arahagarara umurongo we neza, tuzabona ko muri icyo gihe ikintu cyonyine dufite nk'ibyiringiro ari uguhagarara, ari gufata ikiganza cyacu tukagihuza mu kiganza cya Kristo, kugira ngo tubashe guhagarara tutagenje gute tudatsinzwe. Igitabo cy'Abahanuzi n'Abami chapitre 47 ivuga Yosuwa na Marayika kuri page 548 paragraphe ya mbere haranditse ngo abantu b'indahemuka ku Mana bazameneshwa, barwanwe kandi bagirwe ibicibwa,
bazagambanirwa n'ababyeyi ndetse n'abavandimwe na bene wabo n'inshuti. Aya magambo yanditse muri Luka 21:16, ndetse bigere n'aho bicwa. Ariko bana b'Imana, mukurikiye aya magambo, murabona ukuntu ubuhanuzi butangaje, murabona ukuntu umwuka w'ubuhanuzi buri kintu cyose, uko twabyize mu byisho byatambutse, dusoma isomo tukareba mu byakozwe n'intumwa icyo bihura, tugasoma isomo Matayo 24 tukareba mu byakozwe n'intumwa n'imyandiko za Pawulo uko ibyo byagiye bisora mbere y'irimuka rya Yerusalemu muri 70. None murabona hano umwuka w'ubuhanuzi ukuntu ibintu byose birimo biravugwa nk'ibizaba muri kino gihe cyacu, kandi bikurikirana. Ibi byabaye mu gihe cyashize, kandi muri kino gihe turabyiteguye, ahubwo utabyiteguye arimo aratinda kugira umwiteguro, arimo aratinda kwitegura. Ni nk'uko umuntu ashobora kujya kwitegura kuzatsinda marato isiganwa, agatangira kwitoza ku munsi w'isiganwa. Ntabwo umuntu ashobora kuzatsinda isiganwa. Kugira ngo umuntu atsinde isiganwa bimusaba kwitegura igihe runaka mbere. Abahoze bakunda amategeko y'Imana bazabivamo. Matayo 24:12 haranditse ngo, Matayo 24:12, Matayo 24:12 handitse yuko urukundo rwa benshi ruzagenza gute? Ruzakonje. Maze ko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzagenza gute? Ruzakonje. Ubugome, iyo biri vuga ubugome mu gakorwa mbere Yohana 3:4, bavuga yuko ubugome ari ukwica amategeko y'Imana, ari ukwica amategeko y'Imana. None niba kwica amategeko y'Imana, abazi bakunda amategeko y'Imana bazabivamo. Aba bantu bari kuvugwa ni abantu bari mu madini atubahiriza amategeko y'Imana banayarwanya, cyangwa ni abari mu itorero riva ko ryubahiriza amategeko y'Imana, ahubwo nibo bazahindukira bakatangira kubivamo, nibo bazaba batanabivuyemo mbere. Ibyaduka muri minsi y'imperuka, ingingo 616 haranditse ngo, hazabaho ishungura. Igihe nikigera, urukungu rugomba kuzatandukanywa n'imbuto nziza. Bitewe n'uko ubugome bugwiriye, ubugome butwaye kwica amategeko y'Imana, urukundo rwa benshi ruragenda rukonja. Muri icyo gihe gikomeye nibwo noneho umunyakuri azarushaho gukomera kuruta abandi. Amen. Murumva yuko uko bamwe bagenda bareka amategeko y'Imana, niko muri kino gihe abayakomeye mu bahamagara kurushaho kugenza gute? Kuyakomeraho no kuyimbikamo umunsi ku munsi. Umukiza Yesu ari munsi y'imyelayo cyangwa ku musozi wa Elayono, yaravuze ngo ubugome buzagwira akisha amategeko y'Imana, maze abantu bitume urukundo rwabo rugenza gute? Rukonje. Abantu bavugamo hano nta bandi, ni abantu bahoze bubahiriza amategeko y'Imana, nta bandi n'Abadventiste umunsi wa 7 nibo bavugwamo hano muri kino gice, ko twatangiye tubibona yuko ari igice kigendereye abantu bari mu itorero ry'Imana, ntabwo ari abantu bari hanze y'itorero ry'Imana. Mu gitabo cyiza cyane muri devotion yitwa Lift Him Up, nacyo ni igitabo cyanditswe na Ellen White, harimo amagambo meza cyane asobanura neza abazasubira inyuma abari bo, ndetse n'abo urukundo ruzakonja muri bo abari bo nyirizi, cyangwa se abazaba bamaze kugerwamo n'ubwo bugome, kuko ubugome no kwica amategeko y'Imana. Haranditse ngo Lift Him Up. Yesu yavugaga ukugwa kw'abantu bahoze bari mu nzego zo hejuru mu kwizera. Abantu bavuzwemo hano ni bande? Abahoze bari mu nzego zo hejuru mu kugenza gute? Mu kwizera. Yesu yavugaga ukugwa kw'abantu bahoze bari mu nzego zo hejuru mu kwizera. Ubagenzure, wigenzure, niba kera warahoze uri ku rwego rwo hejuru. Abantu benshi bakunda gutanga ubuhamya ngo kera nakundaga Imana, kera nagiraga ibihe byo gusenga. Ugenzure niba utari muri aba bari kuvugwa, nubwo nabo mu nzego nkuru z'idini nabo barimo. Reka abantu nk'abo bazi imbere y'Imana bafite guca bugufi no kwinjira mu mitima. Ese yambaraga no kwiyegurira Imana gushingiye mu kuri tuvuga ko tugenderamo birihe? Ugukunda isi ndetse no gukunda ibyaha bimwe na bimwe byagwabije imitima biyibuza gusenga no gutekereza ku bintu byejejwe. Uburyo bw'amateraniro yo gusenga yabaye akamenyero, nibyo abantu bakomeje kugundira. Ese urukundo rwo gukunda Yesu rurihe? Ubu Kristo buri gupfa. Aya magambo ni kwanditse. Abantu bacyashaka amateraniro y'akamenyero. Ayo magambo yanditse muri Lift Him Up ngibiriya imbere yanyu murabisoma. Amateraniro y'akamenyero. Ikorosi Imana ikorosi abantu ntabwo bashaka kurica, nabo ngo barinyuranemo n'Imana. Abantu bashaka gusigara nkuko mu cyamagana 44 Kristo yumukiye ahera cyane, abandi bantu bakagenza gute? Abandi bantu bagasigara inyuma. Ibi ni bazasaba kuzihangana gukomeye. Birasaba abantu b'Imana kuzihangana mu buryo bukomeye cyane.
abantu barasabwa kuzihanganira ibintu bitatu bikomeye. Basaba kuzihanganira ubuyobe bwa Satani, barasaba kuzihanganira akarengane, barasaba kuzihanganira abantu bazaba bari gukonja cyangwa bari gusubira inyuma. Ariko abantu b'Imana bagomba kuba batandukanye cyane n'ibintu by'isi birarangaza abantu bo mu isi. Abantu b'Imana basigaye bafite urukundo bakundaga Imana rwasimbujwe n'imipira, amafilime, za divorce, porno, utubyiniro, utubari, inzoga, imipira, za filime, amakarita n'ibindi. Abantu b'Imana ntabwo bagikunze Imana nka mbere. Turimo turabazwa ngo rwa gukunda Imana kwaturangaga kera kuri hehe. Mateo 24:14 tubwirwamo yuko ubutumwa bwiza buzakomeza bukigishwa. Ibyo twarayibonye, Pawulo yaduhaye ubuhamya bw'uburyo ubutumwa bwiza bwigishijwe, kandi ayo magambo tubona Mateo 24:14 yuko ubutumwa bwiza bwami buzigishwa ngo ubuhamya bw'amezi amahanga yose imeruka igahera kwikaza. Ayo magambo twongera kuyabona mu Byahishwe 14:37 avuga ku butumwa bw'abamarayika batatu. Yani magambo ubutumwa bw'abamarayika bwo mu Byahishwe 14 bwitwa ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, nk'uko aribwo butumwa bwavuzwe muri Mateo 24:14. Abantu benshi ntibashaka yuko inyamaswa ivugwa, ikimenyetso cy'inyamaswa, ikimenyetso cy'Imana, ubupapa buvugwa, kuvuga amadini bivugwa, nyamara ibyo byanditse mu Byahishwe 14. Ibyo nubwo abantu bashaka ko bivugwa, nibyo byitwa ubutumwa bwiza bw'iteka ryose. Ubutumwa bwiza bw'iteka ryose. Ibyo biboneka no Byahishwe igice cya 14 umurongo wa 6 n'umurongo wa 7. None ko ubutumwa bwiza bugomba kubwirizwa, reka turebe uko icyo umwuka w'ubuhanuzi avuga kuri iyi ngingo yo Mateo 24:14. Handitse mu bifuzwe byose chapitre 39 page 130 haranditse ibyerekeranye n'ubuhanuzi bwo kurika kwa Yerusalemu. Yesu yaravuze ati kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja, ariko ihangana kageze imperuka ntuzakizwa. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bw'abamiza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ubu buhanuzi buzongera gusohora. Ibyaha byahozeho muri ibyo bihe bizongera kwiyerekana muri iki gisekuruza. Muri iki gisekuruza njye namwe twicayemo uyu munsi, bizongera ibyaha byahoze muri icyo gihe bizongera bigaruke mbere. Kandi niko bimeze mu byerekeranye kwigisha ko ubutumwa bwiza. Murumva ko n'ubutumwa bwiza buzongera bukagenza gute bwigishwa mbere yo kugaruka kwa Kristo, mbere yo kugaruka kwa Yerusalemu. Pawulo ubwo yandikaga ayobowe na Mwuka Wera yavuze yuko ubutumwa bwiza buzabwirizwa mu baremwe bose bari munsi y'ijuru, Abakolosayi 1:23. Bityo rero na mbere yo kugaruka k'Umwana w'umuntu, ubutumwa bwiza bw'iteka ryose buzabwirwa abari mu isi bo mahanga yose, imiryango yose, indimi yose, n'amoko yose. Ubutumwa bwiza bukeneye kubwirizwa buri muntu wese. Kimwe mu bintu bitumye Yesu atagaruka nta kindi ni uko ubutumwa bwiza bukeneye kubwirizwa abantu bose. Ubutumwa bwiza nk'uko nabivuze ni package yose mu Byahishwe 14. Irimo gutsindishizwa no kwizera, irimo ubuhanuzi, irimo temperance, irimo n'amateka. Iyo package yose uwo mu twabita gute package mu Kinyarwanda mwakabyarana, uwo muba wose witwa ubutumwa bwiza bw'iteka ryose. Uko byanditse mu Byahishwe 14 bukeneye kubwirizwa, nibwo agomba kubwiriza muri kino gihe cyacu. Ubutumwa bw'abamarayika batatu. Ingabo z'Abaroma zifite ubu tugiye kwija ku kiza cy'umurimbuzi. Twabonye yuko ikiza cy'umurimbuzi ari ukuntu ingabo z'Abaroma zafashe amabendera ariho ikizu, zirangije zirapfukamira, zishinga amabendera, zitangira gusenga icyo kizu n'izuba byari biri kuri ayo mabendera. Basenga ikigomana cy'izuba cyitwa Mitra. Maze ibyo bintu bakoze, abantu b'Imana bari bamaze kirekire barize ubutumwa bwiza, barize neza ijambo ry'Imana, babonye icyo gikorwa gikozwe, bahise bavuga bati tubonye neza ko nta kindi kintu gisigaye, ikimenyetso cyatanzwe kirasohoye. Abantu batangiye gusengera izuba imbere ahitwa ahera, donc muri metero 200 inyuma y'umurwa, barangije barahunga. Reka turebe hano imbere yacu turahabona idolari rya Amerika, idolari rimwe. Murabona ko idolari hariho amapica menshi, hariho iyi foto, hariho n'iyi foto. Iyi foto twari turije mu cyigisho cy'ubushize, twabonye yuko ingabo z'Abaroma zipfukama zikatangira kuramya iki kigomana cyitwa Mitra cyari kiri ku mabendera yabo. Basengaga iki kizu gifite hejuru izuba nk'uko murimo murabibona ahangaha. Kandi twabonye yuko Amerika yongeye igafata iki kizu ikongera ikagikoresha mu birango byayo, mu birangantego byayo cyangwa se mu bimenyetso byayo cyangwa muri kashe zayo. Iki gishushanyo bavuga yuko aricyo bita The Great Seal. Mushobora kuba ubushakashatsi mwabibona no kuri Wikipedia mwabibona, bayita The Great Seal.
ni igishushanyo cyashushanyijwe tariki enye z'ukwa karindwi mu cya 1776 cyemezwa n'abantu batatu aribo Benjamin Franklin, Thomas Jefferson na John Adams. Ni ikimenyetso cya kera bazanye muri kino gihe bongera kukigarura. Ntekereza yuko bitapfuye kubaho nkuko twabibonye nimugoroba mu cyiciro cyatambutse tureba ikizira cy'umurimbuzi muri kino gihe cyacu. Twabonye yuko Rome iracyafite ingabo kuko ikizira cy'umurimbuzi twabwiye ko ni ingabo zigomba kugota Yerusalemu. Zigagara he izo ngabo zigomba kugota Yerusalemu? Twabonye ko ingabo tugomba kureba nta zindi zirabura ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Niho tukeneye kurebera ugusohora k'ubuhanuzi bwose, atari uko n'ubundi tuzasura n'ahandi buzasorera, ariko dukeneye gushyira focus yacu kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ntabwo iki kintu cyapfuye kubaho. Reka tubaze umu expert inararibonye mu bijyanye no gushushanya ibirangantego by'ibihugu, yitwa Winnie Smith. Mu gitabo yanditse cyitwa Flags Through the Ages and Across the World kuri page 314. Muri icyo gitabo yaranditse ngo uyu mugabo yitwa Winnie Smith, ni umuhanga rwose. Yaranditse ngo mu bihugu byinshi ntabwo bakoresha igishushanyo cy'izuba bagendera kwerekana umudendezo, ahubwo ni ukwerekana isezerano izuba ritanga iyo ritangiye kurasa mu rukerera. Murumva yuko mu bishushanyo, mu birangantego, mu mabendera arose ari mu izuba, ntabwo ari ibintu birangira gusa mu izuba nk'ubwiza cyangwa mu izuba nk'ikindi kintu, ahubwo harimo n'isezerano, harimo n'ikindi kintu gifite aho gihuriye no gusenga no kuramya izuba. Mugenzure ibirangantego, mugenzure amabendera, mugenzure za kashe, mugenzure za Great Seal ya Amerika, mugenzure ibintu byo mu isi uyu munsi birimo izuba. Asige mwibaze ngo harya koko twebwe ikizira cy'umurimbuzi, niba Imana nabo kizagikomeye abantu bakoze kibaganishe kurimbuka ari gusenga izuba, mwibaze ngo abazasigara badasenza izuba ni bande? Abazasigara badasenza izuba ni bande? Icyumweru abazasigara batakiramije, abatazakereza ni bande? Leta nimwe yo mu isi itazigira ishyira imbaraga muri ibyo bintu ni iyihe? Ni iyihe? Nakurikiraga kuri Twitter mu Burundi ukuntu Perezida Mushyashya yagiranye ibiganiro na ambasaderi w'Ubufaransa, bari kumushishikariza kuzitabira amasezerano y'i Paris avuga ku mihindagurikire y'ikirere. Kandi murabizi ko imihindagurikire y'ikirere cya climate change nta kindi kera buri gendereye uretse gushyiraho itegeko ry'icyumweru nk'uko yari mu rwandiko rwa Papa Francis rwitwa Laudato Si. Mu mwaka cya 1787 mu nama yiga ku nteko ishinga amategeko hari hateguwe intebe George Washington yagomba kwicaraho. Iyo ntebe yari iriho n'ikirango cy'izuba, kandi iyo ntebe bayise Rising Sun Chair. Nibyo nababwiraga nti ni ikihe gihugu kititeguye kuramya izuba? Ninde uyu munsi wavuga ngo hari igihugu ndi kubona ntari kubonamo gahunda zo kuramya izuba? Ntabwo kiriya kizu kiriho hejuru izuba ntabwo kiri muri Amerika gusa, oya no mu Budage. Wenda ndabizi ko ari abantu bakuri kino byiciro mu Budage, muze kureba ku birango byo mu Budage, muze kureba muri passport zanyu, muraza gusanga, cyangwa muze kureba ku birango by'ingabo, muraza gusanga yuko hose harimo ibyo bishushanyo. Ikizu hejuru hari iki? Hariho izuba, cyari kirango cy'ingabo z'Abaroma zakandagiye ku butaka bwera zigira kugota Yerusalemu zigiye kuhatwika. Uyu mugabo rero witwa Winnie Smith n'ubu nicyo gitabo arakomeza akavuga ngo mu y'ikijana cya 18 Amerika yagiye yigana ibishushanyo byinshi bya kera by'Abaromani, harimo n'ikirango cy'inteko ishinga amategeko. Umutwe w'abasenateri akomeza aravuga ngo muri Roma ikizu cyatangiye ari ikirango cya Repubulika. Nyuma yaho Abanyamerika bahisemo ko nabo barangwa n'ikizu nk'ikirango cy'ingabo z'igihugu cya mwaka w'icya 782. Aya ni amateka y'uburyo biriya tware tubonye nimugoroba aho byaturutse. Murabona yuko Abanyamerika babizanye ari kuvuga ngo ingabo za Roma zayoborwaga n'iki kintu, icyari ikirango cya Repubulika ya Roma. None natwe dukeneye yuko ingabo zacu zarangwa n'iki kimenyetso. Nuko byagenze. Reka turebe amateka gatoya y'uburyo iki gishushanyo cyangwa se iki kirango cya ubu gusenga izuba bitakiri ibya Kiliziya Gatolika gusa, ahubwo byageze n'ubwo bihinduka umuco cyangwa ameze kugira ngo bihinduka kimwe mu biranga Leta Zunze Ubumwe za Amerika, igihugu gikomeye, igihugu cyitwe ko cyagomba kurwanira demokarasi, cyagomba kurwanira umudendezo w'umutimanama, ariko kikaba cyaraguye. Byatangiye gute? Muri Babuloni ya kera
murabizi Babuloni twabonye yuko Babuloni yaje igasenya Yerusalemu bwa mbere. Ibyo abo twatanye mu cyiciro twarabibonye. Mu cyiciro cya kabiri utarabyize aze kuri cyiciro cya kabiri twize ku Babuloni yasenye Yerusalemu. Twabonye ukuntu ingabo za Nebukadinezari zaje zimeze zishushanywa n'ingabo zije nazo nk'ikizu, zije mu mababa y'ikizu. Niko twabonye, twabisomye muri Habakuki, twabisomye muri Hagayi, twabisomye ndetse no muri Daniyeli aho bageranya Nebukadinezari ubwami bwe nk'intare ifite amababa nk'ay'ikizu. Ibyo twarabonye, kandi ikizu ni kiriya kinyoni kiri muri kiriya kirango cya Amerika, cyari kino kuri ariya mabendera y'Abaroma bakandagiye ku butaka butagatifu cyangwa ku butaka bwera bagiye gusenya Yerusalemu. Byagenze gute rero? Muri Babuloni ya kera ikigirwamana gikuru basengaga cyari izuba. Izina ryacyo ryari Marduk. Igishushanyo Nebukadinezari yubatse ku izahabu, yubatse igishushanyo cy'izahabu arenguriza n'uri gusenga izuba, kwebwaga ati kirarenguriza ku buryo izuba ryari rimurika. Ubwo abantu bose bakubitaga hasi bakaramya icyo gishushanyo, bari barimo baranaramya Marduk kubera ko nicyo Nebukadinezari yaragendereye. Ariko murabizi ngo Nebukadinezari ntiyagumyeho, baje gusenya iyo ngoma isimburwa n'Abamedi n'Abaperesi. Ku gihe cya Tazerusi na Dariyo Abaperesi baraje bica abahanuzi ba Marduk barabamara. Noneho mu barokotse iyo nkota, mu barokotse iyo ntambara, amateka atubwira yuko bahungiye ahitwa Perugamo mu cyitwa Gaziya, none muri Europe y'ubungu mwaka 33 mbere ko Kristo avuka. Umujenerali mukuru w'Umuroma witwaga Pompeyo yafashe ingabo ze azijyana i Perugamo aho ngaho muri Europe. None ahageze ashinga ikirango cyangwa se ikimenyetso kigomba kuranga ingabo ze. Arangije afata icyo kimenyetso akigira ikizu cyangwa se aigle cyangwa eagle, maze atangira nawe gushishikariza abantu gusenga izuba, basenga Mitra n'ubundi. Yongera mu yandi magambo gufata bwa upagani bwahozeho mu Burasirazuba muri Iraq, donc muri Babuloni, arangije abizana no muri Aziya. No Aziya no muri Europe, donc urumva bivanye mu Burasirazuba abizana muri Europe, mu Burayi. Noneho bisoza Roma ariyo imaze gufata iyo mihango ya kera yo gusenga izuba igumana nabyo. Ntabwo byatanye muri 33 gusa, ahubwo turi kureba uburyo byagiye byevoliwa kugeza ubwo bihindutse ikirango gikomeye. Byaje gushinga imizi muri Roma, kandi ntabwo byarangiriye aho gusa, ahubwo amateka atubwira yuko Amerika yaje gusoza nayo yakiriye iyi myizerere. Umugabo witwa Constantine mukuru yasengaga izuba Mitra, yagitaga Deus Sol Invictus. Constantine niko yitaga Mitra. Noneho Constantine arega asanga abakristo nabo basigaye basenga izuba, asanga abakristo basigaye basenga izuba nkuko nawe yisengeje igikoma cy'izuba. Baje avuga ati dushobora guhuza iyi minsi mikuru, mujye mwiziza ukuzuka k'umukiza wanyu, nanjye nkaba ndi gusenga izuba, dushobora kubihuza tukabyara ikintu kimwe. Niko babikoze, maze barangiye babihuza hamwe mu bwami bwa Roma. Constantine amaze guhuza ubupagani n'ubukristo, yasitanga itegeko ry'icyumweru mwaka 121 nyuma ya Kristo. Donc Kristo amaze gusubira mu ijuru, ategeka abantu bose ko bazajya basenga ku munsi w'icyumweru, ari wo munsi wo gusenga izuba. Kuva muri 121 na bugingo n'ubu kimaze kuba ikintu kigaruye abantu benshi cyane. None mwaka 181 mu nteko yabereye Constantinople. Ibi ni amateka umuntu wese ashobora kwikora ubushakashatsi akabibona. Ni amateka yanditse, kandi nta kintu yakora ngo ayarwanye cyangwa ayasibanganye. Mu mwaka 381 mu nteko yabereye i Constantinople, umwami w'abami yaciye iteka ko icyumweru gikwiriye kuba umunsi wo kuruhukwa n'abantu bose, by'umwihariko muri gahunda zijyanye no gusenga. Ibyo bintu babihinduye itegeko. Murakurikiye, byatangira i Babuloni, bikomereza muri Europe, biza i Perugamo, bikomereza i Roma. None bihindutse ikintu kitakiri cya Roma gusa, ahubwo bihindutse iby'isi yose. Gusenga izuba kwaje guhinduka umurage warazwe ubupapa. Ubupapa nk'uko Bibiliya bihanuye, bufata amategeko y'Imana barayasimbuza, barayahindura. Ntabwo byaranye n'ubupapa gusa, ahubwo byarakomeje. Ubupapa buheza ubuprotestani. Amerika nk'abahagarariye ubuprotestani uyu munsi barimo barasenga izuba n'umutima mwiza cyane. Ejo bundi mu gihe umwirabura witwa George Floyd bamwicaga bamukandagiye ku ijosi, bamupfukamye ku ijosi, mwarabibonye. Haba imyigaragambyo myinshi cyane yitwa Black Lives Matters. Mwabonye abantu baje kwigaragambya kugeza ubwo bagera ku nzu yitwa White House. Trump yari ataratsindwa amatora nk'uko bivugwa ko yatsinzwe. Noneho Trump asohoka mu rusengero, yigira ajya gusengera ku bisigarizwa bya Yohani Paulo wa kabiri. Avuyeyo yinjira muri basilika, ajya gupfukama nk'uko mubira kuri iyi foto, ajya gusenga kandi ibishushanyo yasengaga n'ubundi murabona harimo
harimo n'izuba isengaga ibishushanyo bibajwe bishushanyijwe kandi yitwa ko ari umuprotestani. Yiyamamaza yavugaga yuko ari umuprotestani, ariko umuprotestani usenga izuba usenga n'ibishushanyo. Murabona yuko uprotestani butakiri uprotestani nk'uko bwatangiye bumeze. Rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko bigaragara no mu birango by'igihugu cyayo ubwayo bikomoye i Roma, twabibonye ko umunyamateka bitubwiye, niyo Amerika n'igiye kuzahatira abantu gusenga ku munsi w'izuba binyuze mu guhindura itegeko nshinga ryayo. Abantu ndabizi neza ko kuvuga yuko Amerika izahindura itegeko nshinga ryayo hari abantu uyu munsi badashobora kutabyemera, ariko ndababwiza ukuri, muzakurikire icyigisho tuziga ejo, muzabona uburyo byabaye mu cya 888 inkundura zarwanywe. Tuzasoma amateka y'icya 888 kuko murumva twatangiranye n'iyimuka rya Yerusalemu bwa mbere tujya mu mwaka 70, ubu turimo turareba ibya hano mu gihe cyacu. Ejo tuzareba mu cya 888 by'itegeko nshinga ryagendera guhindura, kandi ibintu byose byarabitswe. Ibyo byo muri 1988 byarabitswe, cyitwa Blue Laws. N'uyu munsi Trump avuyeho, abantu bari bakirimo barahata bati dukeneye Blue Laws kugira ngo leta isubire ku murongo. Tuzabireba uko tujye mbere. Ibi bintu byo mu cya 888 n'uyu munsi abantu baracyabihamagarira abantu. Rero Amerika igiye kuzahindura amategeko yayo, kandi izahindura itegeko nshinga itangire guhatira abantu kuruhuka ku munsi w'icyumweru. Twabyemera cyangwa tutabyemera, ubuhanuzi bwahanuwe bugomba gusohora uko twabyemera, uko twabibyemera cyangwa tutabyemera. Reka dusome amagambo aboneka muri Maranatha page 79, igitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi. Maranatha page 79 haranditse. Maranatha page 79 haranditse. Igihugu Imana yari yatanze nk'ubuhungiro. Igihugu Imana yatanze nk'ubuhungiro bw'ubwoko bwayo, ngo buyiramye bukurikije umudendezo w'umutimanama wabo. Mu gihe cy'imyaka myinshi iki gihugu Imana yakigize ububiko bw'iyobokamana ritunganye rishingiye kuri Kristo. Ubwo iki gihugu kizihakana amahame ya giprotestani maze kikayoboka inzira y'ubuyobe ya Roma binyuze mu kurwanya amategeko y'Imana, icyo gihe nibwo igikorwa giheruka cy'ubugome cyangwa se the man of sin kizahishurwa. Abaprotestani bazashyira imbaraga zabo zose mu gushyigikira imigambi y'ubupapa binyuze mu gikorwa cy'itegeko rya leta ryo guhatira abantu isabato y'ikinyoma aricyo cyumweru. Bazayoboka ukwizera kw'ibimbano kwa Roma, maze abantu babuzwe kuyoboka umutimanama wabo. Icyo gihe kizaba ari igihe cy'Imana cyo gukora mu mbaraga ikomeye kugira ngo Imana ihagarikire ukuri kwayo. Haleluya. Imana igiye kuzemera yuko itegeko ry'icyumweru ritorwa. Imana igiye kuzemera yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zihakana amahame ya giprotestani zahoze kera zishingiyeho. Ariko Imana ishimwe yuko tubwiwe, duhawe garanti ngo muri iki gihe nibwo Imana izakora mu gukora kwayo. Imana ihagarikire ukuri kwayo. Haleluya. Uku ni ukuri kw'Imana, ntabwo ari ukuri kwanjye cyangwa ukuri kundi mubwiriza. Uku ni ukuri kw'Imana. Imana izahagarikira ukuri kwayo. Ayo magambo niko byabwiwe mu gitabo cyitwa Ibihamya by'itorero. Kadukomeze dusome ibihamya. Twabonye ko uyu munsi turasoma ibihamya byinshi cyane byo mu mwuka w'ubuhanuzi. Mu bihamya by'itorero, ibihamya by'itorero volume ya 5 page 451 haranditse ngo binyuze mu itegeko rihatira abantu kwemera hamwe y'ubupapa, abantu bakica amategeko y'Imana, igihugu cyacu kizaba kitandukanyije mu buryo bwuzuye no gukiranuka nk'uko byagendekeye Abisirayeli bo mu gihe cya kera. Murabona yuko mu gihe Amerika igiye kuzihakana Protestani, izaba itandukanyije byihabya n'uburinzi bw'Imana. Ubwo Protestani buzarambura ikiganza cyabwo hejuru y'umwore wabatandukanyaga na Roma, ubwo bazarambura ikiganza maze bakifatanya no gusenga imyuka binyuze muri ubumwe bw'imbaraga eshatu, igihugu cyacu kizihakana amahame yose yo mu itegeko nshinga ryacyo nk'igihugu cya giprotestani. Icyo gihe nibwo bazagambana bagendere ku gushyigikira ibinyoma by'ubupapa. Ubwo nibwo tuzamenya ko igihe gikomeye gisohoye cyo gukora kwa Satani kandi kwerezo rigenje gutera bugufi. Tumaze gusoma amagambo mu Maranatha yuko muri iki gihe nibwo azaba ari igihe gikomeye Imana izaba igiye gukora kugira ngo ihagarikire ukuri kwayo. Mwumva ukuntu ari imbaraga ebyiri zigiye kuzahangana. Muri iki gihe Imana izahagarikira ukuri kwayo, izakora mu buryo bugenje gute, mu buryo bukomeye. Mbega ngo social media zirahagurukirwa, mbega ngo Imana irashyira imuhati mu kugira ngo abantu bakore umurimo wayo, mbega ngo Imana irashyira ubutwari mu mitima y'ababwiriza ndetse no mu mitima y'abantu b'Imana, mbega ngo abantu barahagurukira gushyigikira umurimo w'Imana bakitanga nta muntu n'umwe ubabwirije, mbega ngo Imana irakora umurimo wayo. Ariko no ku rundi ruhande tusomye mu bihamya by'itorero volume ya 5 ngo nanone Satani muri iki gihe
nibwo nawe azaba arimo arahagurukira kugira ngo arwane buheruka. Wowe uhagaze ku ruhande rw'uruhi, uhagaze ku ruhande rw'abarimo bararangiza umurimo mu kugira ngo urangire, cyangwa ku ruhande rw'abarimo barakora kugira ngo Satani barwanye umurimo we gukomeza. Yabyitore volume ya 5 page 451 haranditsemo nk'uko bigabo z'Abaroma zagotaga Yerusalemu byari ikimenyetso kubigishwa ko Yerusalemu igiye kurimburwa. Uko niko ubuyobe buzatubera ikimenyetso ko kwihangana kw'Imana kwamaze kuzura. Kababwiye nubwo tutayibona mu byigisho biri imbere, ndagira amenyeshe yuko iki gihe cyitwa igihe cy'ubuyobe, igihe cy'umwijima twamaze kucyinjiramo, kuko ibintu byanditswe ntibizaba. Ariko tuzareba mu binyamakuru, tuzareba mu biganiro by'abantu batandukanye, tuzareba ukuntu leta ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika irimo irubakwa, duhereye ku muyobozi ku ntumwa nkuru ya leta William Barr, tukareba abayobozi b'inteko, abayobozi bo muri institutions zishinga amategeko, babashinzwe amategeko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ukuri usara abagatolika, kugeza ubwo none bigeze no kuri perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika utowe ubundi Joe Biden, ukuntu bose icyari igihugu cya Protestant ubu cyamaze guhinduka umurongo wa Kiliziya Gatolika. Ibi rero biratwereka yuko ikiza cy'umurimbuzi kigeze igihe cyo gukora kwacyo. Tuzabibona mushonje muhishiwe, tubwiye yuko ibi bintu bizatubera iki gihe cy'ubuyobe bizatubera ikimenyetso ko kwihangana kw'Imana kwamaze kugenza gute kuzura, kwamaze kuzura, kandi ko ibyaha by'igihugu cyacu byamaze kuzura, kandi ko marayika w'imbabazi agiye kuguruka ubutagaruka, nk'uko byagendekeye Yerusalemu mbere y'uko igenza gute, mbere y'uko irimburwa. Amagambo ari mu Byitoro volume ya 5 page 451. Murumva yuko imbabazi z'Imana zirimo zigenza gute, zirimo zirarangira. Muntu w'Imana utari wayihana, muntu w'Imana udashaka kwiyegurira Kristo, muntu w'Imana ugitindijwe n'ibyo mu isi, ukeneye kongera gutekereza neza ku gihe ufite, ukeneye kongera gutekereza neza ku gihe ufite. Ubwoko bw'Imana icyo gihe nibwo buzashirwa mu gihe cy'akaga gashishana. Umuhanuzi yavuze yuko iki cy'akaga gashishana kazaba gahwanye n'igihe cy'umubabaro wa Yakobo. Byitoro volume ya 5 page 464 na page 465 handitsemo igihe n'iki gitinze nk'uko byagendekeye abigishwa ba mbere, tuzahatirwa gushakira ubuhungiro mu byaro, ahantu hitariye ndetse no mu bihanamanga. Nk'uko gutwa kwa Yerusalemu hagoswe n'ingabo z'Abaroma cyari ikimenyetso cyo guhunga kw'Abakristo b'Abayahudi, niko n'agahato gakozwe na leta yacu, bari kuvuga Leta Zunze Ubumwe za Amerika, gahatira abantu kuruka isabato y'ubupapa aricyo cyumweru, uzaba ari umuburo ukomeye kuri twe. Icyo gihe kizaba ari igihe cyo kugira ngo tuve mu mijyi minini, twitegure kandi no kuva mu mijyi mito tujya mu giturage cyitaruye ahantu hakikijwe n'imisozi. Bantu b'Imana, ndagira mbwire yuko iki gihe kizaba ari igihe gisohoye, ntabwo ari igihe cyo kugira ngo abantu batangire kwitegura. Abantu bagomba gutangira kwitegura ryari? Mbere ntabwo abantu bagomba kwitegura ku munsi w'umukino, ntabwo abakinnyi bitegura match ku munsi wa match, ahubwo bafata igihe kirekire bagenza gute bitegura. Nabahaye n'urugero rw'abantu bitegura marato, ntabwo bitegura marato ku munsi wa marato, ahubwo bitegura marato nyuma ya marato. Byaduka byo minsi imeruka ingingo 478 haranditsemo nk'uko Amerika, igihugu gifite umudendezo w'idini, kizifatanya n'ubupapa mu guhatira umutimanama wo kwemeza abantu ko isabato y'ikinyoma, niko abaturage bo mu bihugu byose byo ku isi bazabwirwa gukurikiza icyitegererezo cyacyo. Murabona yuko nubwo twatangiye tuvuga Amerika, dusoreje mu Byitoro volume ya 6 batubwira ngo bizasoza bigenda mu bindi bihugu byose. Abantu b'Imana tuzabireba mu byiciro biri imbere, turahamagarwa kugira ngo abantu batangire kureba ahantu hazaba ari akaga koroheje, abantu batangira gutekereza kujya gutura, abantu batangira gutekereza kwimukira, abantu batangira gutekereza gushyira ibikorwa byabo, abantu batangira kubaka, guhinga, kugira ngo bazabashe kubona ibizagenza gute, ibizabatunga, atari kubatunga ubwabo no kuzatunga bagenzi babo bazaza babasanga muri icyo gihe cy'akaga. Abantu bazahunga, bazarokoka. Ijambo ry'Imana tubwira yuko bazabasenga ku munsi w'isabato, kubera ko ari ikimenyetso cy'Imana. Ntabwo abantu bazahunga ku munsi w'isabato, ahubwo ijambo ry'Imana rivuga neza yuko bazahunga baramaze gusobanukirwa icyo isabato ariyo, kandi bazahunga bamaze gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana. Ntabwo ari komeye, niyo magambo tujye gusorezaho page 430 haranditsemo Yesu agisohoka mu buturo bwera, abatuye isi bose batwikirwa n'umwijima. Muri icyo gihe giteye ubwoba, intungane zigomba kuba imbere y'Imana ikiranuka hatakiriho umuhuza. Ibyaberaga abanyamahanga inzitizi bizaba byakuweho, kandi Satani wenyine ari we usigaye agenga imibereho y'abanze kwihana bose. Kwihangana guhoraho kw'Imana no kuzaba kwarangiye. Abo mu isi bazaba baranze imbabazi z'Imana, bahinyura urukundo rwayo, kandi basiribanga amategeko yayo. Abagome bazaba bararenze urubibi rwo kwihanganirwa. Umwuka w'Imana banze kumvira ku iherezo abakurwemo. Ubwo bazaba batamuruweho ubuntu bw'Imana, ntacyo bazaba bafite kibakingira ubugome. Satani azaroha abatuye mu isi makuba aheruka akomeye cyane.
ubwo abamarayika b'Imana bazarekura imiyaga iteye ubwoba y'ibyo abantu bararikiye, ibi byose bizasandara ku isi yose. Isi yose baratubwiye ngo izajya mu irimbukiro riteye ubwoba kuruta iryabaye kuri Yerusalemu. Murabona neza yuko icyitegererezo cya Yerusalemu ari icyitegererezo cyacu muri kino gihe kigenza gute, muri kino gihe giheruka. Tubwire neza yuko uko kurimbuka kwa Yerusalemu kwari igihe giheruka cy'amateka y'ubuhanuzi yavuzwe, natwe muri kino gihe giheruka turabwirwa yuko dukeneye kubafatiraho icyitegererezo. Kandi icyo cyitegererezo kizatangira kuri Amerika, ariko bisorezwe no mu bindi bihugu byose. Umuntu w'Imana, Imana igufasha. Urabona neza yuko aho tugeze ku iherezo ry'urugendo. Ntabwo dukeneye kubabara cyangwa guhangayikishwa nuko tugeze ku iherezo ry'urugendo, ahubwo dukeneye kwishima. Dukeneye kuvuga ngo amena, maranata, ngwino mwami Yesu, ngwino tuvane muri iyi si, ngwino utujyane iwacu, twitahire ubudapfa. Imana iguhe umugisha wo gufata icyemezo cyiza cyo kwiyegura Imana muri uyu mugoroba mu izina rya Yesu. Reka tuzoze Imana, reka tuzoze aya masengesho twiragiza, reka tuzoze icyigisho twiragiza Imana. Reka dusenge. Mana yacu, turagushimiye cyane, izina ryawe ricyubahiro. Tugushimiye yuko udukunda, tugushimiye yuko utwitaho, izina ryawe rishimwe. Tugushimiye ko tuye mu ijambo ryawe, turakwiragije kugira ngo wumvikanishe ibirenze ibyo twize muri kano kanya. Mwuka wera avomera ijambo mu mitima yacu, utubashe kwiyegurira. Tubonye yuko natwe igihe turimo, ibyo hano bibanziriza ikiza cy'umurimbuzi byarasohoye, ndetse uko twigira imbere turarushaho kubona ubwo n'ikiza cy'umurimbuzi kigiye gutangira gukora ibyo cyagombaga gukora. Turakwinjize kugira ngo ujye gufata icyemezo cyo gukiza ubugingo bwacu. Tugushimiye yuko wumvise gusenga kwacu, tugushimiye yuko watuyoboye, tugushimiye yuko wahagarika ijambo ryawe, ukomeze kuturinda no kutuyobora. Dusabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza, kandi Imana ikomeze kubaha imbaraga zo kugira ngo mukomeze gukurikira ijambo ryayo ndetse no kwiyegurira mu izina rya Yesu. Amateraniro turakomeje, n'ubundi ejo tuzakomeza ku isi ya 2 zo mu Rwanda. Imana ibahe umugisha mwese. Yesu abane namwe.